aperi fotobaro kurebe yanganyije na musanze mu mukino wa cumi wa gishuti ikipe ya aperi fotobaro kurebe y'umutoza muhammedi adil elad yanganyije no na musanze y'umutoza seninga inosa igitego kimwe kuri kimwe uyu mukino wabereye kuri stade ya kigali inyamirambo ukaba waranzwe no gusatirana mu makipe yombi aho yakini umukino ufunguye uyu mukino watangiye ku isaha y'isaa cyenda n'igice z'amanywa amakipe yombi akaba akomeje kwitegura shampiyona y'icyiciro cyambere umwaka w'imikino wabiri na makumyabiri ibiri na rimwe ugomba gutangira kuyakane ukuboza gusa kura apel football cleb iyo ikabigomba kuzasohokera u rwanda muri caf champions league aho Mahia tariki ya kmyab'mnani gushyingo mu mukino ubanze uzabera ikigali kuri stadi regional, inyamirambo mu gihe umukino wo kwishyura uzabera tariki ya gatanu kubosabiri 2020 ukabera muri kenya amakipe yombi yatangiye umukino asatirana gusa barutahizamuo amakipe yombi bagahusha ibitego igice cyambere mbere kirinda kirangira ari ubusa ku busa ku mpande zombi mu gice cy'akabiri ku munota wa mirongo shuti inosa yatsinze igitego cya aperi futubalo kulebi muti ebyi rashidi yishyurira igitego umusanzu ku munota wa mirongo inani na kane kumupira mupira yaraherejwe na nyandwi sa damu umukino urangira amakipe anganyije igitego kimwe kuri kimwe abakinnyi bari babanje mu kibuga ku mpande zombi aperi futubalo kulebi ayishakiye helisiye ndashime didoni niyo mugabo claude burigiyeho purense rwabuhiye emepulazide nshimiyimana muhammedi wawe na kapitan ruboneka jean bosco nsanze imfurankedi bigira imana byiringiro lag mugunga ivi ni zeimana juma musanze mwiza yari yakinishije dore jean claude nyandrisadamu niyo nshuti gadi muhire aniseti gasongo niyo nkuru vivieni niyo nsenga idirisa uzayisenga morisi ari musa sova muter burashidi samusoni iroque roquecuku na munyeshyaka shiriberi rukaku hashize ibyumweru birindwi apele football club itangiye imyitozo ikaba yakinaga umukino wa gishuti aho imaze gutsindamo itandatu harimo yatsinzemo bugesera ibitegobitego bibiri ku busa waitoar dhe rest yatsinzemo ibitego bitatu kubusa yatsinzemo kandi rwamagana ibitego birindwi kuri kimwe n'ubanda yatsinzemo rutsiro kimwe kubusa ya ya nubwo ya yatsinze sunrise ibitego biri kuri kimwe yatsinze na etenseri igitego kimwe iyi kipe y'ingabo z'igihugu <laughs> kandi yanganyije imikino ine harimo ibiri aisi kigali yombi ndetse n'uwa kabiri ya kimwe na rutsiro amakipe yombi anganya ubusa ku busa nuwo uwo yanganyije na musanze igitego kimwe kuri kimwe iyi kipe ikazagaruka mu kibuga ku munsi wejo tariki ya 23 ugushyingo yakira as artasol karindwi fc mu gihugu cya jibouti umwaka utaho imikino ikipe apl football club y'umutoza mohamed adil elad ifite intego yo kwegukana ibikombe byose bikenerwa mu rwanda hakiyongeraho kafa kagame kap ya 2021 ndetse no kugera mu matsinda y'imikino nyaafurika ni mu gihe musanze fc y'umutoza seninga inosa yifuza kuzasoza mu myanya itandatu ya mbere ya shampiyona kugeza ubu ngubu ikipe yamukura victoire sport yamaze kubona umuyobozi mushya ariko nk'uko byari byitezwe n'abantu benshi ni nako byaje kugenda Ni nizihimana Olivier yongera gutorerwa kuyobora amukura victoire sport nyuma y'uko yari amaze kwegura nizihimana Olivier yongera kugirirwa icyizere cyo kuyobora amukura victoire sport mu myaka iniri imbere mu matora y'inteko rusange yiyi kipe yabereye ihuye kuri cyumweru tarikiya makumyabiri na kabiri gushyingwa bibiri na makumyabiri nizeimana olivier yari amaze amezi atandatu yeguye ku buyobozi bwamukura victori sipor tarikiya cumi na kabiri gicuranse bibiri na makumyabiri nizeimana yeguye ku buyobozi bwamukura victori siport yari amaze imyaka igera ku icyenda yavugaga ko ari impamvu ze bwite zatumye yegura mu nama y'inteko rusange y'umuryango ya mukura victoire siporo yabaye kuri iki cyumweru kuri sitade yahuye byemejwe ko komite Nyobozi y'eswa hagatorwa ubuyobozi bushya nizayimana Olivier yatowe ku bwiganze bw'amajwi mirongo irindwi n'abiri aho azungirizwa na sakinde ejeni wari usanzwe ari visi perezida bagakomeza gukorana mu nama y'ubutegetsi igizwe n'abantu cumi na batanu mu myaka icyenda nizayimana Olivier yamaze ayobora mukura victoire siporo iyi kipe yabashije kwegukana igikombe cy'amahoro cya bibiri na cumi n'umunani nicyo gikombe mbere mukura victoire siporo yegukanye kuva cyakitwa icyamahoro mbere yari yegukanye yeg ikombe nk'iki mu gihugu mu myaka ionmironiaanau mi mirongoendaoedanakabiri indi myaka yageze ku mikino yanyuma inshuro eshatu bakahatsindirwa murimirongo nda nicenda batsinzwe na per fotbal klebe kuri penaliti enye kuriebyiri muri bibiri na gatanu itsindwa na ron sporo ibitego bitatu ku busa naho muri bibiri n'icyenda isindwa na atrak igitego kimwe ku busa gutwara iki gikombe cy'amahoro nibyo byanatumye mukura victori sport ihagararira u rwanda muri toto confederation Cup isezerwa mu cyiciro cy'amatsinda ikuwemo na El hil yo muri sudani muri iyo myaka icyenda ni zeeman ayobora gukura umwaka mwiza w'ikipe yabonye umwanya mwiza yabonye ni umwanya wa gatatu ndetse yakunze kuza mu makipe ane yambere mu rwanda kugeza ubwo olivier abakunzi bamukura victoire paul bongeye kwishimira ko kwishimira kuba yongeye kugaruka muri iyi kipe akaba agiye kongera gufatanya na bagenzi be rex bishyura latifu ntabwo bahari ku mukino wa orapa yunayitedi erike nshimyumana yatangaje ko Ndekwe felix na bisharilative batari ku mukino bazakoreshwa ku mukino wa orapa yunayitedi

mu isoko ry'igura nigurisha ry'abakinyi mu rwanda bishira lative nandekue Felix barwaye ntabwo twaba tubafite muri iki cyumwe abakinyi bari guhura n'imvune cyane mu rwanda gusa no hanze nuko bimeze twababwiye ko uzagira ikibazo azajya akivuga akitabwaho kugira ngo agaruke vuba Eric nshimo imana avuga ko nyuma y'umukino wa Orta 7 ayesi kigali yakinye umukino kuri aya gatandatu wa gishuti aho yitwaye neza itsinda oruta sol karindwi isanzwe ikinamo alexander song belong wanyuze muri arisenali na efuse barisiloni ibitego biri kuri kimwe mu mukino batsinze mu buryo bugoranye cyane ishimwe christian watsinze igitego cy'insinzi ku munota wa nyuma w'umukino abedi biri amahire bombi binjiye basimbuye nibo batsinde ayesi kigali ibitego bibiri byaje bikurikira icya Gabriel wari wafunguye amazamu ku ruhande rwa oruta sol karindwi mu gice cya mbere cy'umukino uyu wari umukino wa gishuti ayesi kigali yakinaga ikomeza imwitegura ya orupa mikino ya kinywe mbere yaho ya gishuti yanganyije na haperi imikino ibiri itsinda interfonse viziyo efuse na gorira efuse iherutse kuzamuka mu cyiciro cya mbere ikanatwara igikombe cya shampiyona cyiciro cya kabiri erikenshi n'umimana yizeye ko uyu mukino wa orutasoru karindwi wabafashije cyane mu myiteguro yabo kandi yemeza ko iyi kipe yaturutse muri jibuti nayo ari ikipe nziza cyane ni umukino mwiza kuko iyo uri gukina n'ikipe yaturutse hanze bituma abakinnyi bagira ihunga. wabibonye tugitangira umukino ni imikino turi kwitegura nuko izaba imeze rero byadufashije kwitegura erika jimu imana aganira n'itangazamakuru nyuma y'umukino aruta soru karindwi yaturegaga yatureka agacunga kuri konti atake kuko bari bafite abakinnyi batatu bashobora gukora ikinyuranyo kandi ikipe ifite abakinnyi bafite ubwo bushobozi biba bigoye gukina nayo mu gice cya mbere batugoye cyane kubera imyanya twasigaga mu kibuga ariko turatsinze ntekereza ko mu gice cya mbere babonye uburyo bumwe badutsindamo igitego iyo uri kwataka cyane usiga umwanya bayikoresheje badutsinda igitego mu gice cya kabiri twagerageje gushaka uburyo twakwishyura kandi tugatsinda igitego cy'intsinzi ku ruhande rwanjye uko nabonye umukino wadufashije cyane kandi anabakinnyi mbona wabafashishe cyane kuko wari umukino mwiza urimo guhangana cyane iyikipe arikipe nziza cyane iduhaye ubufasha mu myiteguro igisigaye niukureba ikitagenze za ii kigali izahura na opa united mu mukino ubanza uteganyijwe hagati yatariki ya makyaainaakyabenda uguina bii mu gihe wo kwisyua uzabera mu rwanda nyuma y'icyumweru kimwe umutoza wa ici kigali yiyubatse cyane mu isoko ry'igura nigurisha ry'abakinnyi mu rwanda yatangaje ko bagerageje gukusanya amakuru kuri eropa united yo mu gihugu cya botswana kugira ngo bamenye uko iyi kipe imeze nubwo bemeza ko bidahagije nshimo imana avuga ko ntagerageje gususanya amakuru ajyanye na Europa United tureba imikino itandukanye bagiye bakina biradufasha cyane ureba n'ikipe y'igihugu yabo uko ihagaze mu gace iherereyemo ariko ntabwo dufite uko ihagaze mu mikino iheruka kubera ko imikino iratandukanye cyane amakuru ndayafite igisigaye ni ukureba uburyo uwo tuzaba duhanganye azakina mu minota cumi n'itanu ya mbere y'umukino ubundi tukagerageza kwitwara neza tukabona intsinzi ayesi kigali ni imwe mu makipe abiri agomba guhagararira u rwanda mu mikino ihuza amakipe yabaye ayambere iwaye muri afurika aho iri kumwe na haperi futuboro krebi izahagarariye u rwanda muri kafu campiyoni reg aho ubuyobozi bwa ayesi kigali ubuyobozi bwa ayesi kigali bufatanyije n'umuyobozi mukuru wa haperi futuboro krebi bifurije insinzi ayesi kigali ubuyobozi bw’ikipe keyipe ya haperi futuboro krebi bwari burangajwe na meja kenera umubaraka muganga bwasanze ayici kigali mu rwambariro babifuriza urugendo rwiza no kuzatahukana intsinzi kuri uyu munsi nibwo ikipe yaici kigali efci yakenye umukino wa nyuma wagishuta imbere yo haguruka berekeza muri botsanwa mu marushanwa nyaafurika bagisoza umukino batsinzemo ora sola ya karindwi efc ubuyobozi butandukanye barimo umuyobozi w'umuji umu wa kigali bwari buhagarariwe n''umuyobozi w'urwego rubingisa ndetse n'ubuyobozi bwa aper fc bwari buhagarariwe na Meja mubaraka muganga bwaganije abakini aba bayobozi barimo komite nyobozi hafi ya yose yici kigali bahise basanga bakinnyi n'abatoza mu rwambariro maze baganiriza ibiganiro byibanze kubasaba kuzahagarira igihugu neza muri botswana ubwo bazaba bakina umukino wabo wa, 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 wa mbere wa orapa united tarikiya makumyabir ncenda ugushinga biir na makumyabiri mege agenewe nawe yibukije abakinnnyi ba isi kigali ko bashoboye abasaba kuzitwara neza ais kigali iteganyijwe ko izava mu rwanda ku wa mbere w'iki cyumweru gitaha yazamara gukina umukino ubanza bakazakina uwo kwishyura nyuma y'icyumweru kimwe yi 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 gusa aagatorwa ubuyobozi bushya ni nizeman olivier yatowe ku bwiganzi bwa mirongo irindwi aho azungirizwa na Sakind Eugene u rusanzwe ari visi perezida bagakomeza baga gukorana mu nama y'ubutegetsi igizwe n'abantu 15 mu myaka 9 ni nizeman olivier yamaze ayobora mukura Victor Sport ikipe yabashije kwegukana igikombe cy'amahoro cya 18 n'icyo gikombe mbere mukura Victor Sport yegukanye kuva cyakwitwi cy'amahoro mbere yariye gukanye igikombe nk'iki gihe mu gihugu mu myaka ihumi mwmaganacenamirongori n'umunani mirongo inani nagatandatu o muri mirongo icyenda mirongo cenda nakabiri indi myaka yageze ku mikino ya nyuma inshuro eshatu bakahatsindirwa muri mirongo icyenda nicyenda batsinzwe na per fotbal clebe kuri penariti enye kurebyiri muri bibiri na gatanu itsindwa na ryon siporo ibitego bitatu ku busa naho muri bibiri n'icyenda itsindwa na atrak igitego kimwe ku busa gutwara iki gikombe cy'amahoro nibyo byanatumye mukora victori sporto ihagararira u rwanda muri toto Confederation Cup isezerwa mu cyiciro icy’amatsinda ikuwemo na el alhiye yo muri sudani muri iyo myaka icyenda ni zebimana ayobora gukura umwaka mwiza ikipe yabonye umwanya mwiza yabonye ni umwanya wa gatatu ndetse yakunze kuza mu makipe ane ya mbere mu rwanda kugeza ubwo olivier abakunzi bamukura Victory paul bongeye kwishimira ko kwishimira kuba yongeye kugaruka muri iyi kipe akaba agiye kongera gufatanya na bagenzi be